Tukura te shongore Tukufugi mnyato nyama mare rwema Imihigo uje ya minuti mnyaka Umuryango niwo mizero Umuryango niwo mizero Niwo soko Shalom, urugo rwiza n'ijuru rito. Mu rugo rwiza abashakanye barizerana. Muri iki gihe hari igihe usanga umugabo atizera umugore we ndetse n'umugore atizera umugabo we. Rimwe na rimwe bikagaragarira mu bimenyetso. Umugore wawe ntumubwira aho ugiye, umugabo wawe ntamenya aho wagiye, mbese muri make buri wese akiberaho mu bye atabwira mugenzi we. Kubana nk'umugabo n'umugore abantu batizerana ni uguhomba, kuko iyo utizera uwo muri kumwe ntushobora kubaho utekanye. Yagiye urahangayika kandi ugahangayika utari bumuzane. Rero mu rukundo hagomba kwizerana, kandi uko kwizerana ukakurinda imiyaga, kuko abashaka gusenya ayo mizero mufitanye ni benshi. Hitamo rero kwizera uwo mwashakanye, nubona hari ikibazo cyangwa igihu cyaje mu mubano wanyu mukiganireho. Imana ikumurikire kandi umugisha wayo guhoreho urakabaho.